Nakubwiye gutaha saa 12, none ejo watashye saa 1, ndagukubita. Ako si ubwo wambabariye kuko wagize Oya, impuhwe. nakubwiye. Ese ubwo agasaha kamwe konyine? Oya, ngo uko mvuye ku kazi ndushye, ndagukubita. Isaha imwe yonyine kweri, wagiye mugira impuhwe. Ubusa we ntabwo uri umuntu. Oya, We ntabwo uri umuntu ndagukubita, koko. njya ngo uko mvuye ku kazi ndushye. Ugiye si iyo uri kunywa agacupa umenya amasaha. Oya, agacupa k'iki? Kugira ngo umenye amasaha, ugira impuhwe. Nguko mubizi, nguko nabategujije ino nama, twaje kwiga ku bintu bitatu bimaze gutera umutekano muke muri ino quartier yacu. Icya mbere, twaje kwiga ku kintu cyerekeye abana ndimo kubona mu mabarabara cyane. Sinzi ababyeyi niba mutagikangurira abana kuja ku ishuri, kandi muzi yuko igihugu cyacu ari cyo kidusaba cya mbere. Abana niryo terambere ry'ejo. Icya kabiri twigaho ni ubwibzi buteye hano. Uzi ko ejo bundi nanitse isogesi mani, nsanga banyibye isogesi imwe. Ubwo bwibzi sinobwihanganira muri quartier yanje, ni ibintu biteye vuba. Quartier yacu ari quartier y'icyitegererezo hano muri iki gihugu. Icya gatatu, kandi aricyo kibabaje cyane, ejo bundi barakimbwiye nicwa n'agahinda cyane, ni ukumara agasuzuguro k'abagore basuzugura abagabo babo. Ariko kuko mubibona, ntihagire umuntu, nta muntu wemerewe gutunga undi urutoki, kuko nicyo cyatumye mbahamagara hano. Ese we Nyakso, uje utinze, en plus wicaye utanaramukije abantu, uwo muco wakuye hehe? Waramutse se ndabihemberwa? Yimbisha ngo sinagusuhuje, ndi muri Jeux Olympiques zo gusoza none imyaka mutangiye kuntera muri iki gitondo. Ugamega guhambaye nka dutaramye niko sha Nyakso. Nimba uvuye mu rugo umugore wawe ukaziba amatama, nije ugiye kuba victime. Akorwe mu nda n'isuku. Igihe urabona undi umugabo wo gukubitwa n'umugore, Mariya Nyakso, uzabaza amateka yanjye, ngize gukubita imbwa inyundo irapfa. None munyumvire ibigwi by'uyu mugabo. Igitangaza nuko wakubise imbwa inyundo igapfa. Siko ntangiye kubibona. Ubona ibiki? Yuko umugore we ashobora kuba yaramuhahamuye. Siko bazabivuga ngapinga. N'uwishe Goliyati ntigeze yishyira hejuru. Akwanya n'imbwa, uzi ko ushobora kugira ngo nyoko yakuntumye? Eh? Wowe urifashe uranyuriye, unyuriza n'agasuzuguro. Siko watera umuntu imyaka umugore wanjye? Cyangwa ufite ideni, ngufite ideni. Umugore wanjye turamusanga. Mureke kumwurira, niko sha Nyakso, ahubwo waje utanakarabye. Uzi ko isombe waregeye nagufashe no ku menyo? Ariko giti uri kuvuga iri ku menyo, yaba rubonye iri mu nda. Ariko abantu ubu mwaranyobeye. Kuvuga ko ushonje ari ikintu byaba bitwaye, ari ikintu byaba bitwaye. Urivuga ukavuga ngo ufite isombe ku menyo. Uzi ko ikinyabupfura cyashize mu bayobogwa? Indi ushonje kwanza utaduciye mu ijambo. Hari amakuru maze iminsi numva, wagize neza kuza nyamukuru. Nari maze iminsi numva ngo umugore w'ejo bundi yari akwishe, sinzi nimba ari byo. Ni nacyo cyatumye nyamukuru duteranye ino nama. Uvuga uri sérieux? Aya makuru yafitiye ikihe gihamya? Twaje guharira. Nyamara ibyo turi kuvuga nibyo. Si bwo bwa mbere tubyumvishije, nyamara uri mu kudukoza isoni. Kubera ukuntu mu mudugudu bazi ko Nyakso umugore asigaye amukosora, niyo mpamvu umugore wanje nanje asigaye anyitwaraho nabi. Sasa rero ndabona mwese mwanteraniye, ubu bagiye gukora ibikorwa ko amagambo mufite si ubuhoro, si ko wagira ngo mwabize za flash. Ese Nyakso, kuvuga ngo ibintu ugiye kubishyira mu bikorwa bisobanura iki? Ushaka kutwereka amavideo y'umugore wawe arimo kugukosora? Aka nakumira, ariko ishyari ni ribi. Ibigabo nkamwe mwese muricaye, murifashe, mupanze inama yo gutesha umusamariya umubi. Aka wasanga ari agashyari ka alimentation yemeruka gushinga. Niko murabona agasuzuguro Nyakso atweretse? Uzi ko atakicubaha n'abayobozi? Ibyo birahagije. Ubwo Nyakso ntitumuzi, mwifate nk'abantu bakuru. Ubwo ubutaha ahubwo tuzamufatira ibihano. Kuko rero mwari mubizi, iyi nama icyari kitwicajije ni Nyakso nyamukuru nk'uko twabivuze, ariko nyiri ikibazo kuba akihakanya akagenda, ubwo abasigaye natwe ntacyo turi gukora hano. Ndabashimiye buri umwe wese wigoye akaza muri ino nama. Ibibazo twavuze ko twiga ku bibazo bitatu, tukaba twize kuri kimwe. Ubwo ibindi bibiri bisigaye twese biratureba, dushobora kukiganya Nyakso atariho. Ubwo tuzongera tugifatire uwundi munsi. Murakoze cyane. Ndi chef de quartier. Ni njyewe. Umugore wa Nyakso yishe Nyakso. Yewe muzane, muzane tuzi, muzane amazi. Muzane amazi. Zana amazi, zana amazi. None wa mujene. Itonde, itonde, itonde. Selon la science, biravuga ngo iyo umaze kunguriza umuntu iminota 3, ubanza ukareka. Itonde, arabyuka. Banza umureke, banza umureke, banza umureke. Mureke, arabyuka, arabyuka. Banza umureke. Umugore akoze iki? Urandeba iki se? Ntabwo muzi ko nashatse mushiki wa Buruseli?